bazumva ryari yagiye gusenga ageze mu kiliziya barigisha simbikangwa bari bajyanye n'ibindeba bari bajyanye n'abajyaga hehe bari bajyanye igihe cy'imigambi barababwira bati mugiye gutaha mwirinde kurarikira ubutunzi kiza mwafashe nimukarekure iby'isi ntibibatware mwitwararike bitazavaho birinda kubasaza kandi ejo mukagenda mukabisiga bazumva ryarati ndabyumvise simbikangwa yari yabipinze n'ibindeba yari yasohotse bajyaga hehe yari yitahiye yewe simbikangwa we nako ngo witwa ntibindeba komeza uvunira ibiti mu matwi n'ikazi kawe ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona jya ukengaho kanyagwe imfubyi yumvira mu rusaku ubwira nyir'urugo umushyitsi yumviraho ngo agapfa kaburiwe n'impongo kandi ngo ubyinira hatatume bamwita umusazi ariko kandi mubimenye neza ukuri gushirira mu biganiro mwimva uburyo bajyaga yazize kwirata no kwikuza kwirara no kwiyemera yanga kugirwa inama no guhanurwa none nawe ujya mu kiliziya bakigisha ukumva ukananirwa no kumvira nk'uyu bazumva ryari na bagenzi be babwiye bati mugiye gutaha mwirinde kurarikira ubutunzi kiza mwafashe nimukarekure iby'isi ntibibatware mwitwararike bitazavaho birinda kubasaza kandi ejo mukagenda mukabisiga bazumva ryarati ndabyumvise simbikangwa yari yabipinze n'ibindeba yari yasohotse bajyaga hehe yari yitaye bazumva ryari wakiva gusenga yageze mu nzira wa n'akanyoni aragafata agiye kukica akamubwira kati wa mugabo we winyica hari abantu nemereye guha umugisha nkabagukira no gukizwa naba mfuye nabi ngiye ntabibahaye kandi nawe ndabona warigora uko mbibona ukwiriye gukizwa bazumva ryarabyumvise ati wampa gukira ngatunga ngatunganirwa maze ibyo gukizwa bikazaza nyuma akanyoni kati rero hari ibintu bine ugomba kubahiriza kugira ngo uzagere kuri ubwo butunzi ushaka unege amatwi neza mbikubwire ntihagire na kimwe kigucika icya mbere kirazira kurarikira ubutunzi icya kabiri kirazira kurekura icyo wafashe icya gatatu kirazira kwiyumvira cyane kuko byagutesha umutwe icya kane cyo kirakomeye cyane undekure ndakikubwira ngeze muri kiriya giti bazumva ryari akanyoni yarakarikuye kageze muri cya giti karamwitegeza maze karamubaza kati wa mugabo we ubwo si wowe bita sinumva yabo harya ubwa kabiri nakubwiye ngo iki ngo kirazira kurekura icyo nafashe none se wandekuriye iki bazumva ryatangira kwiyumvira cyane yibaza ibimubayeho n'uburyo bimugendekeye akanyoni karamwitegeza maze kamubaza kati wa mugabo we harya ubwa gatatu nakubwiye ngo iki ngo kirazira kwiyumvira cyane kuko byanesha umutwe none se ubwo uri mubiki icyo nkubwiye cyo urihombeye uhushije imari ikomeye cyane kuko muri iyi nda yanjye ureba huzuyemo zahabu ingana n'uwo mutwe wawe bazumva ryarabyumvise atangira kukinginga ati wakanyoni rwose wagarutse nkareba niba ibyo umbwira ari ukuri koko niba utambeshya niba koko muri iyo nda yawe huzuyemo zahabu ingana n'uyu mutwe wanjye akanyoni karamwitegeza akamubwira kati ariko wumva nabi koko harya ubundi ubwa mbere nari nakubwiye ngo iki ngo kirazira kurarikira ubutunzi
none se uranshaka iki ko nta mahuriro yanjye nawe? Ariko koko nta n'isoni ugira, ubu aka kanya uribagiwe. Reka nkwibutse, mugiye gutaha mwirinde kurarikira ubutunzi, kiza mwafashe nimukarekure iby'isi nibibatware, mwitwararike bitazavaho birinda kubasaza, kandi ejo mukagenda mukabisiga. Bazumva ryaratinda byumvise, simbikangwa yari yabipinze, n'ibindeba yari yasohotse, bajyaga hehe yari yitahiye. Ibyabaye kuri Bazumva ryari na bagenzi be twese biratureba, tubyibazeho. Ese ibyo tubwirwa, ibyo twigishwa tubikomeraho tukabyikomezamo? Nta gihe twemera tutemeye, cyangwa tukumva tukananirwa no kumvira. Nimwumve impuruza, nimwumve impuruza, Bazumva ryari murabazi, basimbikangwa murababona, banibindeba murasanganywe, babajyaga he nta n'uwababara. Niba tugikora nk'ibyo bakoze, kandi igihe kirimo kidushirana, abiteguye kujya mu ijuru, niba ritaha twe tuzaba turi hehe? Abiteguye kujya mu ijuru, niba ritaha twe tuzaba turi hehe? Yesu Kristo akozwe. Nifuje ko tuzirikana tuganira nako ku byerekeranye n'ibikomere. Ibikomere ntabwo ari ibyo ku mubiri, ni ibyo ku mutima, mbese ni ibyo mu buzima imbere muri roho. Ntabwo twakoresha igihe dufite muri uyu mugoroba gusa ngo tugire icyo tuvuge ngo twabibonye, twabyize, ariko Roho Mutagatifu adufashije mu izina rya Nyagasani Yesu, igihe gito dufite kitwereke uburwayi bwacu kandi kituyoboye mu nzira yo kubikira, dukoresheje n'isengesho turi bwifashishe. Inyigisho y'ibikomere ngiye kubaha, ngiye kuyerekeza aho ngaho. Reka tubanze tugereranye igikomere cyo ku mutima n'icyo ku mubiri. Wari uzi se ko bifitanye isano? Kubera ko n'ubundi umubiri na roho byunze ubumwe. Nk'uko umubiri ukomereka na roho igakomereka ku buhe buryo? Ni urugero rwose rworoshye. Urugero ni ugutsitara. Hatsitara cyangwa hasitara ino, ariko nyamara ukabona umuntu ararize. Cyangwa se umuntu akagenda yishimye aririmba, niwe mugenga, cyangwa se avugiriza, akaba arasitara. Yasitara kukamwita, agahita neza akavuga, agasimbuka akigira ukuntu. Ese ko ari ino ricitse igisebe, ahandi bigenze gute? No ku mutima igisebe cyagezeyo, si byo se? Noneho reka ndereke ubundi buryo bwo gukomereka nanone. Noneho atari abantu kandi bakitwara kimwe, kandi umwe akomeretse ku mubiri, undi akomeretse ku mutima. Ngo ushobora gutaha mu rugo uvuye nko ku ishuri, abanyeshuri muri mwe agenda bishimye, tumwe ababyeyi bati byabijumbu byahiye, tubiriwe mu nkono byahoreye, tumwe undi bubi turavugana nabyo. Agenda bagera mu rugo ugasanga biracyanitse ku irembo. Nuri kubita amaso
ubwo nyine hari ukuntu uzahinduka. Ndetse ube wahiturira nkaho undi usitaye ku kundi uza kwino, hari umuntu ugukubise, hari ugukubise ku mubiri, wakubiswe ku mutima. Ukuntu koko ntibari bazi ko njya ku ishuri utakwibatatetse ibi uratangira ukababara, wasitaye ku mutima wawe hakomeretse. Icyo gikorwa cyabo cyo kuba batagutekeye cyagukoze ahantu, ni urwara bakuriye ku mutima, cyangwa se n'icyuma bahateye, cyangwa se n'impa bahashinze. Yezu akuzwe. Ku bikomere rero umubiri na roho ni magirirane. Reka mpera aho ngaho. Umuntu wakomeretse ku mubiri n'uwakomeretse kuri roho bitwara kimwe. Izo ngero tumaze kubona zirabyerekana, ariko reka twongeramo n'izindi, kuko ibyo ni ngombwa kubyumva. Iyo utabyumvise ntukiri ibikomere byawe. Yezu hari igihe umuntu agira cyakwijima mu maso akarakara, akagira ngo hari niko abantu bagomba kumera. Kugira ngo ujye mwumva ngo waribabariye se amaherezo se. Abantu ntabwo baba abakirisitu ariko bagombye kumera. Aho ndakwishimira ko Yezu Kristo yameneye amaraso ye, kandi nabo baba bagukorera ibibi mu rugo iwabo, kuko bitabuze byo. Ndabizi ubu ngubu ko mumenyereye kurya ibitutsi nk'ibiryo byanyu bya buri munsi. Bamwe ndetse ntibabahamagara mu mazina yanyu, ahubwo bafite ibizina bindi babahamagara, kandi utakwitaba bakaba bagutama, utabitaba bakaba bagutama uri muzima. Abantu nyine dore mbese ibigambo by'abantu bakomeretse mubana mu ngo zanyu, namwe kandi mudasigaye, kuko ibikomere bifite twese, ariko twese tukaba tutari mu rugendo rwo kubikira. Namwe rero mu rwinjirimo batararutangira. Abantu baba bifitemo ibintu by'ubwirasi, ugasanga nyine hari amagambo bakoresha, barwaye ku mutima ariko ntibabizi. Ugasanga akenshi baratakwiye, iyo jambo ntukunda kurikoresha, ufasha hasi. Ungenda hano mu muhanda uzi guhinda umusazi, kandi barasaze shengoka, uraribwahe ndi ntacyo umaze, uzapfana ntuzisaze, mva muzuba ndashaka ibitwara umuriro. Umuntu yaguhana wanshinzwe ziba funga akayozo, si byo mubwira abana n'abana bashigende ijyaye mva imbere mva mu maso. Yose ni amagambo y'abarwayi, abantu barwaye ku mutima. Umukristo ntabwo agomba gukoresha ariya magambo, kabone naho umuntu yaba akoze nabi hari uburyo amubwira. Cyangwa se abantu ugasanga bishwe n'agahinda barakoresha amagambo nk'aya, abagabo barabona ye umworo ntabomba, aho umutindi yanitse ntiriva, agahinda ntikica akagira mubi. Ariko abantu bamuhore kumva abantu bose ari we banga ku isi no mu ijuru. Naragowe ye, amahirwe ntiyansekeye, akunda kwinyoza, kwitangira itama, kwayura uriye imyayuro itarangira, cyangwa se ugasanga aramwishu guhekenya amenyo, gutereka amaso. Buriya nabarebaga nyine gutereka amaso, usanga umuntu nyine arakurebye arasinziriye, buriya harimo uburwayi nyine. Ntabwo turi mu gihe cyo gusinzira, turi mu gihe cyo kuba amaso, taze guhumbaguza buri kanya, cyangwa ugasanga umuntu ahora yigira utuntu bita mu gifaransa grimasi, iminwa bakayizamura, indi akayimanura, bakayihengeka, n'undi amenyo akayarisha umunwa. Ntabwo ari igira birya rero, burya nyine umuntu aba mwana, cyangwa se aba ari ikintu gihize muri we, ntabahanga inyuma akanyije n'amenyo, tuntu nk'utwo, cyangwa usanga arica amaso,
cyangwa arakora ibimenyetso azamura amaso cyangwa yamanura arimo abwira abantu ubwo ni bumwe mu burwayi nyine umuntu wari urwaye nyine bikomera arangwa no kwigirayo cyangwa kwigizayo. Reka duhite tujya aho ngaho, kubera ko niba ufite igisebe ku mubiri umuntu agashaka gukora kuri icyo gisebe ubyitwaramo ku buryo bubiri. Umuntu agiye gukorera ku gisebe ubigenza ute? Uramuhunga, nta kindi ushobora gukora cyangwa ukamwigizayo, ni bibiri. Iyo yakurusha imbaraga uramuhunga, waba uzimurusha ukamuhuruga cyane. Umuntu rero nyine burya rero nyine umuntu nyine wakomeretse arangwa no kwigizayo, kuvanaho, gukuraho, kwica, kwirukana. Ku ruhande rumwe izo nshinga zose zifitanye isano. Wigizayo abantu ushobora gukoresha amaboko, ugakoresha amagambo kinyegera cyangwa se yaza agusanga ugasunika cyangwa ugatera amabuye wabona ahindutse. Hari uburyo bwinshi ushobora gukoresha kugira ngo wigize. Ushobora gufata umuntu ugatemagura, gufata uburozi ukamuroga ngo agende aveho apfe, kwigizayo. Cyangwa ukamuteranya n'abantu umugabo amwirukane, kwigizayo. Noneho harimo kwigiraho rero by'abanyantege. Iwanyu bamara kugutuka bagiye ku meza ahubwo ahita ujya kwiganira nk'uko bamwe mujya muvuga ngo ibiryo byanyu si ibiryo, ukajya kwiganira ariko waje ukarya ukanaceceka n'ijwi ryawe nkuribaye ryawe nako ugahita ugenda nyine ukizingira mu kiringiti n'umujinya mwinshi, wenda gusandara watumbye, wenda guturika. Uri umurwayi. Umwana wivumbura ibiryo ni umurwayi. Ese burya ubuhimane aho baramutse bagukoshereje genda ubirye koko ntibababaze. Baramutse bakubabaje hanze n'utabirya ntabyirira cyangwa abihingurube cyangwa ihene cyangwa inka, nawe inzara irari kujogonyora ntabwo bamubahinnye. Ariko nyine umunyamujinya ni uko yibwira ku buryo waba bene uwo w'umurwayi batinya kugira ibintu bamubwira bimubabaza, cyane cyane iyo bahishije. Kuko zimwe mu ndwara harimo kwigira yanga kurya ngo nabaga babaze. Ubwo ni uburwayi. Yesu Kristo akuze. Kwigirayo, kwigunga, kwiyahura, ukagira ibigeragezo byo gushaka kwiyahura. Kandi nziyahura, mama nziyahura. Ubu ngubu rero bafite ukunda rwaye wenda tutabonye uko tuvuga, ntaze nitubona akanya wenda turabikomozaho gatoya. Umuntu ukunda kuvuga gutyo nyine aba yarakomerekejwe n'urupfu. Rumwe mperuka hano mu nyigisho natanze hariya mu kiliziya narabivuzeho. Umuntu nyine urupfu rwakozeho arukangisha abandi ko yarubashyiraho, cyangwa akarukangisha ko ntacyo rumubwiye ko ashobora kurwihambaho kugira ngo batere ubwoba. Noneho rero kwigiraho no kwigizayo, ubu nubwo aho dufite igisebe ku mubiri yigirayo ngo ahunga bamutoneka, noneho cyangwa se akabigizayo ngo batamwikandagirira. N'uwo ku mutima rero nuko ashinga. Umuntu wo ku mutima hari ahantu badashaka gukandagira. Ikintu uvuze ukabura mutonetse agatangira akareba nabi ngo biriya bivugiye iki, ngo buriya ngo yigize ibiki, ntashaka ko umukoraho ahantu. Akenshi nyine niyo uvuze ibi bakora bavuga ibigondamye umuhoro ukarakara. Akenshi hari ibintu abantu baba badashaka ko abandi bavuga. Mbese ni cya gisebe udashaka ko bashyiraho umuti, bategere utanoneka aranonetse, wigirayo wihinda cyangwa se umuhinda. Ubwo rero umuntu iyo ameze atyo ku mutima, dore ibintu bimuranga. Iyo nyine ufite igisebe ku mutima urangwa n'ibi bikurikira: agahinda, intimba, ishavu n'ibisa nabyo, inkeke, impagarara, kubura amahoro n'ibyishimo. Usanga umuntu ntaseka, guseka ko ni ugushinyika.
akagabane k'ifuku nkunda kuvuga cyane aho nigishije ibikomere hose. Ifuku n'icyana cyayo byafatiwe mu mutego, none umutego ukura umunwa ku menyo y'ifuku nyina, amenyo asigara yiyanitse. Noneho kakana akabwira nyina, mama wankuye mu mutego, naho nyine bwira kana, mwana wanjye se ubigecunyitse ari uguseka, umunwa wavuye ku menyo ariko sirishimye, ashwe umutego urinda kuyihitana. Wafashe ukura, umwana wanjye se ubicunyitse ari uguseka, amenyo yashinyitse ariko nta byishimo. Hari abantu rero nabo mu mutima wabo bahora bababaye, yagera mu buriri akararira, gacya nyine akihanagura, akajya mu muhanda agaseka cyane, ibitwenge bitarangira ukagira ngo arishimye, naho icyo gitwenge nicyo guhisha agahinda ke. Abanyarwanda hari imvugo bavuga ngo amenyo ni ibitare, inubanza nta bitare bihaba cyane, ariko hariya hahoze ari muri Muramatuba, hahoze Nyabinyenga, hitwa za Rubona rya Kinimba, usanga hari ibisozi biri ku musozi, ibi bitare nako byiyanditse n'amenyo nayo ushobora kuyandika nk'ibyo bitare, nta kintu bikubwiye, nta uhuriye n'ayo menyo. Burya amenyo yagombye kugaragaza ko ari ku mutima wawe, akuzuye umutima gasesekara ku munwa, ariko wowe kugira ngo uhishe agahinda kawe ariko mu by'ukuri bitavuye ku mutima, ukagira ngo umuntu aranezerewe, naho mu mutima harabuze, nuke haranuka. Nuko rero agahinda, intimba, ishavu, inkeke, kubura amahoro n'ibyishimo, ese umuntu ntariseka. Noneho hari uburakari, nyine muri mwe hari abana barakara, baba kubita uwo munsi ntarye, akamara iminsi ingahe ntavugisha. Uburakari n'ibisa nabo, umujinya, umushiha, intonganya, amahane, ishyari, urwango, inzigo nako ngo mwihane sho, tuzabonana sho, ugasanga nyine uruhembera inzika n'inzigo, ubuzima bwawe bwarangiritse. Ibindi rero ni ibitutsi n'intonganya, nturatukana, nko muri mwe hari akanwa, ubunwa bwaboze, ubunwa bwaboze bwanyu bunuka ibitutsi gusa, nta jambo rizima rijya risohokamo, burya mpora ruka ibintu binuka. Burya n'umuntu utukana asa n'umuntu wabuze aharuka, maze bikivurungana, umuntu bikavurungana, nuko yakaba bikaba birazamuza akaba bisutse ahantu. Burya niyo utukana nawe urimo kuruka. Hari akantu nigeze kubwira abantu kera, n'umuntu wabyumvise neza ko burya umuntu warya hamwe ingabire yo kumva, aza kubinyibutsa nyuma narabyibagiwe. Umuntu atanga icyo afite, si byo se? Burya nawe iyo utukana uba utanga ibyawe. Umuntu ntabwo tukujya umubwira uti rwose ndagushimiye, umpaye ku byo ufite, urakoze cyane muri Yezu, umpaye ku mutungo wawe, yaguhaye pe. Kandi koko abenshi bamaze kubatuka ndaguhaye, ati ndaguhaye, cyangwa se ati ndaguhamije. Ugasanga abarwayi si benshi muri mwe, abantu batukana bagatuka ba nyina, iyo bidasohotse mu kanwa biguma mu kanwa mw'imbere, amagambo ntasohoke, umujinya ari wose. Ugasanga umuntu yabuze ukuntu yigira kubera ibintu by'umujinya bimurimo, akumva harasandaye byanze bombi ituritse. Umurwayi inyoro, ugasanga umuntu n'ikibihira n'nyirabunuka nabi, aho umuntu umaze gusitara cyangwa gusitara nawe nyine yabitse. Hari abantu usanga buri gihe bahora bameze nk'abasitaye cyangwa abarwayi
bashyira umuriro ariko mu rugo ntiyigera avuga neza na rimwe nk'ubu hari abana muri mwe batigeze bumva se avuga neza hari n'umunsi n'umwe wigera zamuka umuriro wakamuka nka cya gisimba bajya batubwira hari umugani bacaga kuri radiyo kera niba ngo gikubita umurizo hasi nuko umuriro wakamukanwa abantu baka umuriro mu kanwa yahinduka ngo rero bagakubitwa n'inkuba none baradutwitse turashya we bagahunga bamwe bakajya mu bimuga abandi mu mitiba uturyo baryaga bagahita babika cyangwa wenda babishobora bakirukanka isahani bakajya kubirira mu musarara none saba kuburara ntiwabiharira ntacyo waba ubundi zari hari ababyiba bakajya kubiharira none se rero nyine abizi muri mwe nyine hari ingo zimeze gutyo isonano ntiwababwirana neza na rimwe wagira ngo mu byo basezeranye icyo nicyo cya mbere ati njyewe kanaka nemeye ko nzajya ngutuka buri munsi tugatukana kugeza igihe tuzapfira buri munsi nta munsi w'ubusa bamwe ijoro bararikesha batukana bagatukana kandi bavuga cyane iryo jwi rwose barikoresheje bamamaza Yesu byatugirira akamaro ariko ntabyo bazi nuko rero waba utajya guhamagara abana be mu mazina akaba yakwisaho amahoro ariko ntajya arihamagara uwineza uwa Yesu cyangwa se amazina ya batisimu Francina, Françoise, Charlotte ariko ntabwo yazo niko washyano ry'agakobwa yagiretse n'ibyo nuko noneho ubwa mbere babiguhamagara abanje kugira ngo sibone cyane cyane ko nta kosa wari wakoze noneho rero ureba hino ubona nyoko arimo arakureba mbega iriya kota nayihamagara ntiyumva bakaza gusanga karame mama nyine ubukotsi ukabura byemeye kazana gukurikirana nabyo nawe nyine wazaba umubyeyi ukabinkotsa ukabikotsora ye ku musozi ibyo ni ibikomere wararwaye afite igisebe ku mutima ni umurwayi ararwaye noneho ibindi by'umuntu wese yitaye ku mutima ni ubwoba bagahoraho indi mishyitsi ubu aho muri hano ni hano wakwijyana hanze cyangwa ahantu nyine mujya kwihererera kwa ntawe utuma undi ahantu muryamye wese yashaka agafunga yakumva umwe akomye ahagurutse hajya kubona ukabona ikivunge cy'abantu kirashorera ikivunge cy'abanyabwoba ese ugiye wabiki ahenshi rero muracyarwaye ubwo bwoba ababyeyi banyu babateye bababwira ngo hanze hari igisimba bagasanga nyine barimo barahuma umwana yarira bagahita bahuma umuntu akajya hanze agahuma ari nijoro nuko noneho nawe nyine ugahita kuko igisimba kitakurika ngo kitamurya igisimba ngo kiri aho ngaho ngo kiri bumurye yego Yesu umwana nyine akagira ubwoba buri gihe akumva ko hanze nijoro haba hari igisimba ibyo ngibyo akabikurana akanyara ku buriri akongera akahanyara kubera ubwoba ndetse byacanga akabikurana yaba yaraye ahantu hose hatari iwabo akahanyara kubera ubwoba nta gisimba ese uzengurutse hano hose wabona iki ariko muri ubu uzi ko icyo gisimba gihari kibategereje n'uburyo ko nyine kiragusaba yego Yesu ibyo nabyo ni ubwoba muba mwarakuye mu burere bwawe kandi Yesu Kristo agomba kugukiza umuntu uri kumwe na Yesu ntabwo aribwa n'ibisimba mujya munabimenya nuhura n'igisimba uzagitegeka ati mu izina rya Yesu utankoraho niba mu by'ibyo hanyuma se Yesu yategeka amashitani akananirwa no gutegeka imbwa cyangwa imihari
n'amashitani tutabonesha amaso arayategeka, yananirwa gutegeka ibisimba yazakuze. Ushatse wanakiruka n'izina ryose niyo zumva imbere kizahita kiruka. Ko numva bakwemera mushitera kandi kavuga ko ubuhamya bwa Mutagatifu Francisco wasize. Hari igisimba cyajyaga kirya abantu mu gace k'iwabo, none baza guhura nawe akireba mu maso arakibwira ati n'izina rya Yesu utakora ku mubiri wa Francisco, gihita kizunguza umutwe kibyemeye. None aragishorera mu izina rya Yesu, akijyana imbere y'abantu aragitegeka mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu utazongera kurya umuntu, kizunguza umutwe kibyemeye. None arangije ategeka nabo bantu ati mujye mugiha ibyo kurya. Abantu babaga ibisigazwa bagashyira cya gisimba kikirira, ntitongera kurya abantu, kiba inshuti y'abantu mu izina rya Nyagasani Yesu. Kugeza igihe gipfiriye abantu barababara. None nawe bakangwa n'ibisimba bigufiteho ubuhe bubasha kweza kurinze. Niba roho zitadufata, none basimbwa yadufata dushaka bite. Kari n'imvandimwe yacu hanzwe y'amashitani, amashitani yaratwara imbwazo ntacyo gupfa, dusangiye gupfa no gukira ntaze n'ibyo bisimba byose. Umuntu w'umukristo yazakuze mugomba gusaba Yesu rero akabakiza ubwo bwoko. Waba utuma muryama nijoro ugasanga niba iwanyu wenda hari abantu bangahe badahari, mwarara wenyine, ntiwakwijyana mu cyumba wenyine bitaba udacanye urumuri, aranga ubuhara ubwoba, mwajya kuryama mugaterura ibintu byose biremereye mugashyira ku rugi. Ahari ibitare nk'aho ngaho bagashaka ikintu cy'ibitare bagasananira ari batanu akagishyira mu nzu bakacyegeka ahantu. Noneho mbere yo kuryama bakabanza bagaterura bakahiza bayisunika bagakubita ku rugi. Ati ngaha gatumva ko bakubita za gatarina ngo ibibuye bakubita ku nzugi zikaba, ati ngaha baza kubikora bakumva ko barinzwe n'urwo rutare. Nibanyura mu gisengezi baragenda baryame bibwira ngo barinzwe n'urutare, ku rutare ari Yezu rwakabarinze. Muri ubwo rugo ntawe wazinduka se kwikurira icyo kibuye, n'ubu utegereza ko abandi babyuka none mugasanganira cyangwa ugasanga ibikoresho byose byo mu nzu biraye ku rugi, urusyo, isekuru, ibintu byose biremereye, utubati, amarasoro mugahata munsi y'urugi, amasuka, amafuni, basanga n'ubwoba gusa. Yesu we aza abantu bazumva ryari ko Yesu Kristo ari urinda abantu bakaramuka. Ubwoba rero burwaye abantu benshi, basanga utinya amashitani. Hari abandi hariya abanyabingi kumva umutima ukuvuyemo, cyangwa se bagatinya abantu bamwe na bamwe kubera ubugome bwabo, kubera sinzi se isoni zo kwanga ikibi, isoni zo gukora icyiza. Hari ubundi burwayi bwitwa ikinyoma, cyangwa umuntu ni wo mwuga we, abatarwaye ikinyoma muri mwe niba banahari ni mbarwa. Akenshi usubeshya kubera iki? Ibikomere bifitanye isano. Ubeshya kubera ubwoba, nimbabwira ko nagira agahinda baranyica, nimbabwira ko namenye iki n'iki baranyica, ugahita ujya kukijugunya muri wese. Atese iki n'iki cyagiye imbwa zaragitwaye, imbwa zanjye, kandi ari ikintu imbwa zidashobora gutwara. Cyane mwanya ko bayuriye ku kabati mwihanyura mwese handi bikubita hasi, kandi ngo nawe wihinduye iki? Ntabwo n'ibyo nyine bizakokana nabyo, nawe ujya ubika cyangwa se ujya uteteza washya inkokokazi kubera wowe urivumye wihinduye inkoko. Aho kwemera icyaha ukabeshyera ibisimba, nk'uko nyine mu cyaha cya mbere Adamu na Eva, umwe aravuga ngo n'undi nawe aravuga ati ni inzoka. Na n'ubu abantu baracyabeshyera ibisimba, urabyumva? N'ubu hari inka mubeshyera, mbese ibiryo byariwe nani n'inde babeshyera ibisimba, hano rero babyirinda. Ngo intambara yinjiye mu nzu ngira bityo, kandi ariwe wabiriye. Ukajya mu bitoki
ugaserura ugakuramo imineke warangiza ukabeshyera iki ingunzu ngo yabitaruye nawe ukaryaho inzara nyine ngo bazagire ngo ni ingunzu koko ntabwo yezu abatabeshyera abandi babeshyera ibisimba ikinyoma nta munyakinyoma rero uzajya mu ijuru nubwo twagitojwe mu buto bwacu ariko ababeshya bose ntawe uzakandagira mu ngoma y'ijuru musomye mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa 22:15 mwabisangamo ikindi gikomere ubwirasi ubwibone ishinyo ipinga agasuzuguro ujya wireba ukabona igitangaza sengezwa Yesu kuba wandemye neza tireka nongere nirebe kimeze neza gatereka amaso ukayazamura ukayaririmbura ukayarembereza ahindukira ukireba ukumbura ukajya unegura abandi ariko wiriyoze mukobwa buri gihe ukabuseka abantu aho bateraniye uri mureba bariye kabiriya agakora akumara nkuriya ntapfa kuva nuko asanga uri umurwayi cyangwa ukibwira ko ari we munyabwenge ko ari we uzi kuvuga neza ko ari we uzi ibi n'ibi ari nacyo bazi bariya bashenzi twebwe tuba twarakataje twarateye imbere ati muri paruwasi yacu ati biriya twarabirenze ubwirasi gusa rero buri imbere ibyo byose rero hongeye ubusinzi ubusambo ubusambanyi ubusinzi usanga umuntu nyine ngira ngo hari abantu bahora bararwaye nk'uko umuntu arwara igifu agahora akirwaye hari n'abantu bahora ari abasinzi niyo ntazo yamuya ziba zimunukaho kubera ko ntayirara ibitekerezo bye bigeraho bikaba inzoga gusa ibitekerezo bye bigahinduka itenderesi cyangwa imbetezi iyo abyibutse ntabwo ngo arakora iki ese mama ibitekerezo birareba mu kabindi mu gicuma mu macupa niho ubwenge bwe buri nta n'umurwayi ibintu byose umwana yamwaka agakaramu ati maze n'iyica icupa gakwira se n'agacupa mwe akayamwima ibyo ni amacupa gusa ni inzoga gusa aho ni abarwayi niyo zakuze namwe rero mushobora kuba umwana atangiye kugakunda baguhereza umuheha yaho kiyinyweramo ariko irakoreshwa umuntu ntahumeka yenda kumuniga arimo arakirarya gusa yego Yesu kandi rero ukaba urazungereye kumva uguwe neza ukaba wikubise hasi n'igitwe bwabujije nk'ubu nkamwe rero byose harimo abantu bazima ibyo umuntu yabyizera gusa ntacyerekana ko ariko bizakomeza ariko uzi ko indwara ubusambanyi ari indwara yandura umunyarwanda yaciye umugani mu ihene mbi ntawe uyizirikaho iyawe uyizirikaho iyawe none rero hari ibihene bibi hari ibihene biba ari bibi akarizo hejuru ihene banitse ibyabo abantu baba barahindutse nk'uduhene bagenda baheneye inzira nawe wabareba ejo ukabiga ngo yambaye neza reba gafite akajipo shenge ejo nawe ukagenda ukabiyihiniye mwene aha mu rukenyerero kugira ngo nawe ugende wanitse amavi cyangwa se hejuru yayo babone nyine ko wabaye agakumi ukagenda wizunguza uzunguza akajosi utubuno wagategeretse
agatuza nuko wakarenze ngo wabone nyine no yagaragaza agaragaza ikibi zakwereka uko ikora aho nibereye muri Yesu. Umuntu yavuye kugura inyama akazitwara ku mutwe nta kindi zirimo sakaba akazira zimutwara, nawe umutwaro w'ubuzima bwawe wikoreye uzabageza aho ugomba kuwugeza, niyo utawutwikiriye aho nibereye muri Yesu. Ibyo nabyo ni uburwayi. Akenshi abantu banduza abandi ati rero yambaye akajipo ngo keza, ariko uzi ko hari abantu bambikwa na shitani, sekibi na serupfu na sekuzimu na sekujugunyuka no kujugunywa. Ingero ni nyinshi ushobora kwambikwa na shitani kubera ko ubundi habaho mode cyangwa se habaho imyambarire, hari imyambarire iva mu kuzimu. Kuva mu kuzimu si uvuga ko umuntu aba yabiboneye ikuzimu, ahubwo ni umuntu mbere na mbere, sibyo ko n'ibyo bishoboka, ufite uburyo bwo guhimba imyambarire kandi uwo muntu akaba yifitemo roho mbi z'ubusambanyi. Niba rero umuntu ahinda imyambarire, azahimba imyambarire igenda irangaza abantu iberekeza hehe? Mu kuzimu. Rero nawe wabona umuntu wambaye atyo hano nawe kubisema hano uragenda wambaye gusa, wabibonye he kuba wundi? Iyo ni roho mbi wanduye. Aho kwandura ibyiza wanduye ibibi, niyo umuntu yavuga gutyo. Umuntu ushobora kugutoza kuba mu cyaha. Hari abantu muri mwe bari abana beza, niba byana gutashya nangiye kuvuga ngo ibintu by'ibikobwa byakuyeho agahu ngarika rero ngibi nibi ngurabizi ngibiki ngibikira kino kigwaki azajya barakiba akabakubisa agatwenge ntabwo kiri hapfu nari kituvira handi harusha nyangiye cyane uzaduhekeza nyine noneho nyine ukaba urabinginze ukabahakwaho no nikicaye hano batikereke nakazamura imyenda babanurase bimwe ukazamura ibindi ukamanura bagahita baseka maze ngo nuko kimeze gapfu bagaciraho kagaragara nawe uwo muntu gapfu ati wowe rero sha wowe tukubwiye ati nujya kubyara ati bazakubaga bakubaga gatanu uzanguza bakuru nushaka umugabo uzajyana kwa muganga batanyure. Aho mwana akagira ubwoba ati cyangwa umugabo azihanikira kuri gishoka ati cyangwa bazashyushya ibuye bati bari koherezamo cyangwa icyuma gishyushye niwe none se umunyabigenza ati nta nikicara neza nako ngomba kwicara neza cyangwa nyine ko ari ugutandika maze tukereka bakaba barakwigishije sha kwigisha nyine bya bindi by'umuco byo kwiyongerera umubiri bakakwereka ubukozi bw'ibibi bakwinjiza muri shitani ukamanuka ikuzimu neza neza hajyanye n'ibyo byomanzi by'abakobwa nibyo rero ngo bifite umubiri mwiza byarahinyuye Nyagasani. Yezu abababarire ngo bakamutazura bagakwega bataha wenda gutangara n'ishati byariye ntabwo cyongera noneho tuzazana imiti aho bakakuzanira amavuta bakakuzanira ibintu bakajya basiga ku ntoki nuko bakakugusha neza haba bakwinjiza muri shitani nk'uko benshi bayinjiyemo bakagutoza ibintu amagambo bakakumanura ikuzimu uri muzimu neza neza ukagenda ukicara maze rero wamara nyine kuba shitani ukibwira ngo niho wabaye umukobwa rero Yesu bakwigisha kuvuga amagambo ya shitani, gusenga ibituza, gusanga amatako, gusenga shitani by'ibigambo by'ishitani, kubyinira ku gasozi bambaye ubusako n'ibindi. Ubwo ni urugero rwo kujya noneho rero icyo ngicyo gikomeretsa umutima wawe. Urumva niyo mpamvu muri rusange njyewe wenda by'abanyarwandakazi muri rusange mbona ari abantu bafite intege nke cyane, wenda si bo bonyine ariko mu bintu bazise
ahubwo hari ibindi shitani nyine ibintu birarangira kuko ibyo mbabwiye muri mwe hari abantu batabizi ariko hari n'abandi babizobereyemo kandi bababwira kubireka bakanga ati mutireka ati padiri zazakorongwa reka ko n'umuheto rero banyina banyirakuru banyirasenge ati padiri ajyabigisha se ati bose ko batazashingirwa ati nacyo ati kwe kimwe ati wetse nyine ko shitani rero mu biyiranga ni ugutera abantu ubwoba gutera abantu ubwoba rimwe nigeze kubyigishiriza mu Ruhango ku itariki 5 z'ukwa munani 2001 ubwo nta muntu nyuma abantu babiri umwe arataha yabuze ko yigira ati tibaye ibintu nakoze yezo mbabarira we ubwo bayinje undi aramubaza ngo ariko ngo ibintu padiri yavuze biriya ngo wowe ngo biti atireka ma azije ntabwo nigeze mbi aravuga ati nanjye noneho mbonye ikintu narokotse yumva yishimye noneho biragenda abazundi umugore wifitiye umugabo we babyaranye bubatse atari ko ibyo bintu turabizi atashira ibyo nabyo abarese none kandi nababwira umuntu utarabikoze ntabyara ntiyubaka urugo uyu ngabane yarabyubatse akanabyara ese kibise kubeshya nyine ishaka gukoresha abantu ibi ntibabeshye nkuko benshi muri mwe babasambanya bababeshye rimwe hari umwana wagize ata agiye kumva mu gitondo umusaza we arimo aramukoraho ibintu yari umwana muto cyane ufite imyaka 5 umusaza we ari umusore yumva arimo aramukora ahantu amukozaho ibintu ariko biragira iki nawe umusaza yewe ndimo kugushyiriraho umuti utazajya umyara ku buriri umwana nawe arakomeza arareka baramusambanya ngo ni umuti barimo kumushyirira ikinyoma cyane shitani ni mwise ikinyoma niyo mpamvu n'umuntu atagomba kubeshya agomba kubeshya kuko kubeshya ni ibya shitani kubeshya ni ibya shitani ugomba kubyirinda undi mwana yigaga mu wa 4 aragakobwa ndakangana na bamwe muri mwe ajya kwa nyirakuru yishimye aragenda bakirwa neza na nyirarume ibyo mbabwira byaba ariko si umugani nyirarume w'umusore nyine aramwishimira cyane ati rero maze rero ati umunsi turararana rwose turi umushyitsi ntabwo twakuraza wenyine none umwana yishima ko agiye kurarana n'abantu bakuru ku buriri bw'abantu bakuru aragenda nyine ageze ku buriri nyirarume baramubwira ati maze rero umwana ati iyo umuntu araranye n'abantu bakuru agakuramo imyenda yose umwana nyine yumvaga ko ariyo mategeko yo kurarana n'abantu bakuru utwenda twe twose aduhuzaho amanika niba ari ku musimari niba ari ku mugozi cyangwa ku kirere noneho arangije nyirarume aramubwiye ati maze rero iyo umuntu araranye n'abantu bakuru arabapfumbata umwana nyine ahita apfumbata nyirarume n'urupfu rubapfumagura ubwo ibyakurikiyeho murabyumva arasambana umwana azi ko nyine ari kugira ngo bipfumbatanire nta bindi azi uwo mwana uzi ingaruka byamugiriye umwe bahetse ikinyenda iyo umuntu akubibemo imbuto irera nawe hari abantu bagutoje gusambana hagara uzabona niba Yesu Kristo atagukijije kandi rero wagombye gukira uyu munsi ibanga twari abana ngo dukina iby'abana ugiye ugakora ku mashanyarazi uvuga ngo ndimo ndikinire gareka nkoreho numve yabura kukwica none rero namwe mwarakinaga mukina umugore n'umugabo mukubaka utuzu mukinjiramo nuko mukaryama umwe akigaragura hejuru y'undi mwambaye ubusa arangiza nyine ngo kera ngo biriya byari iby'abana byari ibya sekibi na serupfu na sekuzimu na sekujogonyoka no kujogonya birababaje si ibyo guseka none ibyo ngibyo ingaruka zabyo byanze bikunze nizitanaza uyu munsi zizagaragara igihe nikigera mu minsi mikeya numara nyine kuba umukobwa w'inkumi wumve umubiri wawe urakumurika neza hariho abantu
nyine b'abarwayi nibyo nabo hari umuntu wifitiye igikomere waba n'umuhungu ukumva wowe ubwawe wamwifatira neza bazamura urimo urabihobezaho nta n'ushaka kuguhobera kamuhobera utamurekura umuhungu akaba ari gukwikura ukagenda ubisitazaho wowe ubwawe ukabasura nta n'uwo guhamagaye kandi bakwicaza muri salo ukaba waboneje mu cyumba nta wakahakweretse ibyo bintu by'imiriro byatangiye ryari babigucaniramo uri umwana turiwe kirakinija abana umuntu nakamugira kagakobwa gacyuhira isafuriya kurusha isafuriya batetse yonyine agenda yotse abahungu bwe niho bifatira ku rutugu aragira ati cyangwa ugasanga ni agahungu kabukereye ni agahereza ariko nta kindi cyakazanye usibye kwihurira n'abakobwa kanaka tuzajya tugenda tuganira gende mukubita ku kibuno cyangwa se hejuru dukirana cyangwa mwirebere mu maso roho mbi usanganye akaba ari gukoresha mu mirimo yose ukora ukaza mu misi gushoreye nako iguhetse rero urimo izunguza umutwe nk'umuntu uhetse umwana mu mugongo iguhoza ihorere uyu munsi cya kanaka uri bugisambanye no usanga uri ubusambanyi gusa imirimo yawe yose mu ishuri mwajya kwicara waba uticaranye n'umukobwa uri umuhungu ukumva urababaye bwaba utabonye kanaka cyangwa nyirakanaka ukumva umutima wawe neza waguhubutsemo kwibwira rero ngo ubwo ni ubuzima bizasaba gusambanya ubwo ari ukabufasha injerekani ugiye kwiriba ariko umugoroba cyangwa ari mu gitondo cyangwa ari mu masaa sita ababyeyi bakagira ngo ni ukububaha naho kagenda wivugira ukora utumenyetso cyangwa iririmba akaririmbo ni wowe mugenga iyo wamuhereza nyine twebwe abahereza wabunigire mu mizira niho nawe akaba arumvise nyine nabanje kuvoma agiye kuvoma avoma iki agiye kuvoma ubusambanyi ntabwo ari amazi abagera bagashorera bakagenda bakicara akirira akubita ibitwenge akubitana agashyi kayagwa se abantu ni amashitani ni utudayimoni ni za roho mbi zitemberera ziko hari amashitani adutemberamo tutabizi yezu we kazi kwicara hano mu bahereza ntabwo ugiye guhereza yega yezu ubwo rero ni uburwayi bandi ndarwara ku mutima kandi biturutse hose ubusambanyiro ni indwara nacyo ni igisebe ni igisebe neza neza kandi umuntu akavuga akumva ntashobora akumva nta n'uwagire kubaho yarabuze nk'uko waba undi w'inzoga ibintu byose inzoga imunukira naho itari umuhumurira aho itari aho iri rero akaba yakwerekezaho amazuru akayinywera mu mazuru ntabarwara iki uri busomewe ruraryose ntarabura amazuru yawa yezu we ubusanga ugasanga ubusanga bw'urwaye wahindutse ikisi n'imyumbati urayisekura ukayirira mu isekura imyumbati yo gusekura nayo ukayirya uyitangira bayikura uyitangira mu murima bayikura kandi ari yayindi rura ukagenda uhekenya aho ushaka itarura ukagenda urya ukagenda ukayinika wahinuka uyinura ukayirya ari imivunde bimwe wotsa ibindi ugahekenyeraho yesu ahubwo ukayisekura uyirya barangiza bati ngaho rero genda ukora ubugari imyumbati ukayisekura wangiza bajya gukora ubugari rero hari turumuna twawe hejuru ukamera nk'igisimba umujyane muragera icyugazi amutuma umuntu atisanzuye nyine bashaka kuvuga ko nibamara kugenda akaguru kamwe gashyiriya kandi bihe hanyuma isafuriya ukayitereka bakaza ngo kukubuza ngo kwisanzura kugira nta n'igitenge mfite bamujyane ni ikibazo saho kiri kuko kuri wowe nta n'icyo bikubwiye ngiye kuvuga ngo wanatambikiza imbere yawe ibyo ntacyo bikubwiye n'ubundi ubusa n'uwambaye ubusa n'imyambarire yawe
ikibazo urashaka kubirya badahari. Noneho nyine amara gusohoka uburisho bwahiye bwari niwe agasupu ngubwo bwamara guteranaho gato ukora umukozi umira mu kanya rero yagera ku nkoko mubirariye cyangwa aho mumurira wa mukecuru akavuga yewe ino iratuba umukobwa yayitamiye ngo iratuba akabirya bitetse arumva ngo umunyu ukurimo akabamiza ikirayi cyose ikijumba cyose hanyuma yarangiza rero akabitegura ku meza abandi bakarya bagahabwa batarahabwa ariko kubera isoni akaberekera aho kurya noneho agatangurana bakaba arabyanuye abikura aho bariraga bijyana aho babibika inzira yose akagenda akoramo amira byagera aho babibika noneho akicara uburyo haguruka kuhava bikamunanira neza ati ngiye gukoramo bwanyu byamara kurenga umuhogo akumva arabishatse nanone akongera agapfundura agakora noneho yaho agatangira ahagaze yarangiza kwicara kongera akarya bundi bushya. Ikintu kiramukura ni iki? Kuko umuntu ukora ibyo ngibyo arangwa no kwihishahisha yakumva umuntu akomye ku rugi agahimeza neza akazi ubusambo ni indwara abantu benshi barwaye. Ibiryo byagera ku meza ukarubumba ntibiri bubahaze ukumva neza bahari kuri iyo saha abantu bose abarwayi bahita barwara inzoka n'iseseme bakabikurekera ukabirya wenyine no ibyo ntaho bitindamo rero ubwo ni uburwayi nabwo ni igisebe cyo ku mutima agahinda intimisha n'inkeke impagarara kuburaho n'ibyishimo barakara umujinya incyura amahane impongano nzirika umwaga inzigo ubwoba ikinyoma isoni ubwirasi agasuzugura impingo ubusinzi ubusambanyi n'izindi ngeso mbi zose zisa n'izo ngizo byose uterwa n'icyaha cyangwa n'urupfu ngibyo bikomere. Ikintu gisitaza umuntu gikomeretsa umuntu ku mutima ni icyaha ukora cyangwa ukorerwa cyangwa se n'urupfu rwawe cyangwa rw'abandi. Noneho rero twabonye ko umuntu yitwara gutyo Yesu we noneho reka turebe inzira yo gukira ibikomere tubonye ko tubifitiye ariko ntiturangije nyine kubera ko ubungubu hari nk'ibikomere nyine mufite muterwa n'umuryango. Hari ibikomere umuntu aterwa n'umuryango avukamo, hari ibikomere biterwa na kiliziya, hari ibikomere biterwa n'umuco nyarwanda, hari ibikomere biterwa n'imibanire y'abantu muri rusange, hari n'ibikomere biterwa ubwawe. Ku bikomere watewe n'umuco ni nk'ibyo nyine bajya bita guca imyeyo, umuco w'abakobwa n'abagore wa kera wo kwiyongerera umubiri ku gitsina. Ibyo ngibyo nyine birimo kugira ngo ni umuco kandi ari umuco wica wo kuguca wo kugucucura wo kugucanisha ukakugira igicucu ugahora ucuramye nyine ucuramye mu maguru yawe yoshya uko wabona umutima wacuramye ni icupa waba ugacuramira mu maguru usanga umuntu uhangayitse ngo mama byarangira bitya ni ikibazo hari ukutakira iwanyu ngo ni abakene nk'ubu abandi bana nyine bakishimira ko abandi babajyana iwabo ku munsi wo gusezerana wowe ukabyanga n'umwana ntiyabyemera ariko n'ubu uti iwacu nta gasambi ko kwicaraho tugira twicara ku dushyitsi no ku tubuye inzu ducanamo nibamo ihene ese abantu nabajyana hehe wabitekereza ukumva urababaye ukagirira abandi ishyari abandi bana n'abakiresho nayo iwacu turabakene wabona nyine uburyo ukabura hahunze ukabaho hahunga ute ese iwanyu ni hehe yewe ni hariya haruguru mu mpinga ushaka kwerekana wenda kwa kana kahubatse neza ariko iwanyu ari hepfo yaho mu nzu y'ibyatsi ukaba utarabyakiriye yewe Yezu nawe yaravukiye mu kaburi Yezu adukiza ibikomere nyir'ibikomere byadukijije Yohana y'Abanyakorinto umutwe wa 2 mu 19 kugera ku 24 rero kutiyakira gutyo ntiwakira abanyu asanga ntushaka kwerekana abavandimwe bawe bakene ntushaka ko muvugana
ariko nyine abifite akabasura kenshi buri mugoroba akaba ari ujya gutaramira n'abana babo niba bari bakuru bawe cyangwa se basaza bawe naho kuba umukene ntiwikozeyo kwigirayo ubu ni kwigirayo. Ibikomere rero byo mu muryango hari ni byinshi nyine nk'iwanyu hashobora kuba hari nyabingi cyangwa bajya kwa muyobya, iki nacyo ni igikomere cyo mu rugo iwanyu nibo bakora barwana buri munsi, cyangwa se wenda abavandimwe bawe ngubu hari bakuru bawe bose babyariye mu rugo ni wowe gusa usigaye nawe uri umwana, reka nguhanurire nureba nawe niko bizagenda uzabyara ikinyendaro. Kubera iki? Burya aho mbi z'ubusambanyi ni nka nyabingi. Nyabingi yigeze mu rugo barayubakira bakayigaburira akayikorera ibyisabye byose n'ishitani nyine abiyeguriye. Niba bwite kugeza uyu muryango nimuzongera kuwunyuramo ati kirazira, umuryango bagahita bawukinga kajya banyura mu yindi ati iki cyumba kizajya gikandagiramo umuntu umwe gusa ariyo papa nyir'urugo abandi ntimukahagere bakagikinga. Urumva nawe rero iyo roho mbi z'ubusambanyi zageze mu rugo kandi zihamagawe nande n'ababyeyi babo, yemwe bana mbaburire ni izina rya Nyagasani Yesu niyo ko ari umusambanyi cyangwa se uriho amazi nawe niko bizakugendera. Iso yarayikuzaniye ayishyira ku mashyiga, igihe mwicaye mwota muba mwota se gusambanya, ayizana ku meza igihe murimo murya se gusambanya. Ibyo nabyo amanyuzi kuko ruhumbi ni umwuka ziraza zigakwira nyine nk'uko wisiga amaparufu ukagenda umwuka ahantu hose aho unyuze n'icyuya cyawe cyangwa se ibyo binuko byawe bikahasiga wowe witaye ibihumuro simbizi wenda biterwa n'umuntu. Naruhumbire nuko uraza ukazikwiza kandi rero musoma igitabo cya kabiri cya Samuel umutwe wa 11 kugeza mu mutwe wa 16 muzabona umwami Dawudi buryo yasambanye n'umugore witwa Betsabi wa Uriya w'umuhiti, maze ubusambanyi bugahita bwoka mu mube ku buryo banasambanyaga bashiki babo habaye ibintu bibi cyane. Ubu rero umuntu ahanirwa mu cyaha yakoze, ibibi ababyeyi bawe bakora bishobora kukoka, noneho rero umuntu yakora iki yaza kuzwa? Icyambere ni ukumenya ko icyo kibazo gifite, kiga bimeze neza nta kibazo nubwo navutse ndi ikinyendare ngo Yesu yarangishije ndi umwana warabatijwe. Ayo miza bifite mu by'ukuri ni ukuri, ariko rero ntibihagije kubivuga, ngomba no kubibamo, ngomba kurwanya urugamba. Ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Niba uzi ko ufite abavandimwe bawe mudasangiye nyoko kubera ko so yababyaye ahandi, kenyera shaho ukomeza naho ubundi bazaye naho nibereye muri Yesu. Kandi nuko bigenda ayo magambo ndabwiye murayumvise. Umuntu wese ufite ikibazo iwabo kijyanye n'ubusambanyi niba ashaka kutazabugwa nasenge cyane yinjire muri Yesu, naho ubundi se azakwereka. Ariko ubwo uzi ko umuntu asambanyije umuvandimwe wawe nawe aba yagusambanyije ku bundi buryo, ku buryo kubigukorera ari ibintu byoroshye cyane ntabwo bimugora. Urugo yarugezemo abaye umugabo wanyu cyangwa se umukwe wanyu aba yabakwereye nako nta nkwano yatanze, biriya ngo ni inshuti ya mukuru wanjye nawe akagukurura kwiyegereza. Biriya ngo hari umuntu usambanya umwana na nyina, ibyo nabyo bibaho kandi byose biterwa n'iyo mpamvu. Kuko uwo wamara gusambanya nyina n'ubundi uzi gusambanya zikamwinjiramo akumva akunze agakobwa ka nyina ku buryo agashaka no ku ngufu akaba yagufata ku ngufu urebye nabi. Ibyo byose ntubaba Yesu niba warabaye gutyo wakwishimira se kubona ko umusambanyi uba ufite agahinda cyangwa se umusinzi. Si ubusambanyi bwonyine, ibyaha byose biryana ku mutima n'iby'abandi bireza kuzwa. Hari ibikomere byo mu muco byo kutodoza kubeshya ngo nibaza uvuge ko ndahari
ibyo gutoza kunywa inzoga, umwana ugasanga bamusukira mu kanwa bakoresheje umuheha atarageza n'igihe, inzoga ugasanga zaramwishe zaramwukanye. hari ibikomere bya kiliziya cyane cyane abahereza bajya bahura nabyo. hari n'abapadiri baragira amahane akaba gutimbuye urushyi, ukaba wacika muri kiliziya kandi ukoze wenda ikosa rwose ry'amafuti akaba gucaniye urushyi bakaba bahita usohoka ntuzagaruke no guhereza wa mujinya no kwivumbura. Ibyiza rero wakwihangana kubera ko ntabwo uhereza uwo mupadiri, uhereza Yezu Kristo. Urumva nibyo byaba ari byiza, ariko kubera ko wakomeretse ushobora guhita wiruka uva mu bahereza. Noneho rero hari n'ibindi bikomere bishoboka, nabyo nyine tujye tuvugisha ukuri. Nk'iyi paruwasi yashinzwe muri 1935 ifite amateka menshi, abitse mu bantu. Mu myaka 2 izaba imaze imyaka 100, myaka 75 kugeza muri 2005, 2010. Abo paruwasi yanyu baye Kivugu, ariko muri uko kuba Kivugu ni nako ifite amateka y'ibikomere, ikomera wenda ku basaseridoti. Sibyo se muzabaza amakuru bazajya bababwira bati padiri kanaka yagiraga gutya, padiri kanaka uwakoraga neza iyo muri ibikomere, uwakoraga nabi yarakomerekeje, n'ibikomere biracyahari. Hariho paruwasi njyamo nanjye nkumva isoni zirankoze pe. Yes wewe hari umwana nyine bavuga ko yabyawe n'umuntu w'umupadiri nyine uzwi cyane mu mateka y'abapadiri. Umwana rero nyine agasanga arigaragambya mu kiliziya atembera, kandi abantu bose bazi uwamubyaye bariwe n'uwo mupadiri yarazwi cyane. Wabireba nyine ukumva ku mutima hari ikintu gikubise. Namwe muyunzwe ntibabuze abana nk'abo, cyangwa niba batanahari, hari biri mu mateka. Ibyo bintu rero byose kutabivuga cyangwa se birababaje, ariko aho bigwirira niho hariho rero igihe usanga hari n'abantu badafite ibyo bita la maturité, abantu badakuze bashaka kwikundisha ku bantu. Ibyo ngibyo wenda ku bana birumvikana, ariko nko ku bantu bakuru ugasanga wenda nk'umuntu w'umusaseridoti afite uduhereza yikundira, twaba twahereje nyine ugasanga bararebana neza akajisho bagaseka n'iki, naho kana kandi ariko ikintu bakamubwira nabi, ariko abantu nyine ntwaza nuko ibyo ngibyo wenda nta kintu mbivuzeho cyane, ariko nabyo bijyamo ni ukuri tugomba kuvuga. Ntawe uzi amateka y'iyi paruwasi cyangwa se sinayazi cyane, nzi makeya, ariko akenshi usanga iyo bibaye byiza bigwa neza abahereza, byaba bibi akaba aribo ba mbere bigusha. Murabyumva? Reka wenda mbabwire nk'akantu. Hari umuntu wigeze kumva ubuhamya byahejejwe nako kumbwira nyine ibyerekeranye no gukomereka. Yari umusomyi igikomere cya kiliziya igukomeretse iti abayobozi bayo bo mu nzego zose iyo bakoze ibibi baragutoneka ku mutima cyangwa se bakahaciye isebe, ku buryo usigara ushobora guhita uhunga kiliziya cyangwa se ukayanga bitewe n'ibikorwa byabo. Umuntu yigeze rimwe gukingura sakristiya, yinjiyeyo misi ikirangira, bari bafite umuntu ukora muri sakristiya w'umukobwa, ahingutse asanga yamatanye na padiri barimo barasomana, ahita asubira inyuma. Kuva uwo munsi ntiyongeye kwinjira muri sakristiya. Kwigirayo nanone bamubwira ngo yinjiremo ngo arasoma isomo, yahise ava mu basoma, yarasoma. Gukomereka undi nanone yaragiye kumumubikira, n'ibikomere bya kiliziya umuntu ababivuga. Nzi neza ko muri mwe hari abo byagenda barangaye ugasanga baguye mu mazi bayita mu ruzi barwita ikiziba. Umuntu aba yaje hano kugira ngo ababurire mu izina rya Nyagasani Yesu. Umuntu ajya ahitamo ujye umenya ko ahantu hose ushobora kuhahurira n'ibyago. Umukristo aba maso hose, nta bamarayika baba hano ku isi. Murabyumva abana?
niba ushaka kuba mubi uzajyane n'ababi, niba ushaka kuba mwiza ujyane n'abeza. Ibimenyetso birahari. Umuntu ushaka kuba mubi kirahari adasaba inama padiri, padiri amwakira neza amugira inama nziza ati yo bitaba padiri n'abantu beza rwose ati nza kumva niyanze kubona bamubwira kwiga kiyangira akazicuza bitagishobotse. Ntega amatwi unyumve neza bajyagahe, ntukirata bakurata bahari, ntukigaya bakugaya bahari. Ujye wemera icyo uzashobora, ntukiyemeze guhigana bw'abajyagahe. Habayeho umugabo bajyagahe, arahaguruka ajya kwaka akazi. Ageze i Kigali Nyarugenge, bamuhaye akazi k'ububoyi bajyagahe. Ntibyatinze kare mu gitondo baramubwira bati bajyagahe, turashaka yuko uteka icyayi, genda uteka udukombe 5 bajyagahe. Bamuhaye ikiro cy'isukari, bamuhaye ipaki y'amajyane, abisukira mu mazi icyarimwe. Ubwo atangira gucanira bajyagahe. Uko acanira niko bitogota, bimaze gushya buri uko abyarura. Ati niba byanga ndabigirane, ngubwo biri mu isukari ntacyo ndirwariza. Yabishyize ku meza barumirwa, bati genda ubimene bajyagahe. Ajya kwiherera aririra, ngo biryoshye kurusha iby'iwacu batekaga. Ubwo radiyo yari mu isakuza, baramubwira bati bajyagahe, shyira umuriro muke muri radiyo, uyibuze gusamira bajyagahe. Yarahagurutse vuba na vuba, ubwo imbabura yari itarazima, azana umuriro ashyira muri radiyo. Radiyo ubwaba arayitwitse bajyagahe. Bataramenya ibyamaze gukora, baramubwira bati bajyagahe, tumaze igihe tutiyuhagira, genda ushyushye amazi menshi yuzuye ibase. Yarahagurutse vuba na vuba, afata ibasa yuzuza amazi.
amazi aragenda yishira ku mbabura ubwo atangira gucanira bajyagahe ibase nta n'umunota yamaze yamuhiriye mu masayibona arabireba biramuyobera ati ibingibi ndabona ntabyo nditahiye hariho abantu benshi biyemera iki ngiki n'ikibara kize kandi mu by'ukuri ari ukubeshya abo bose ni kimwe n'uwo bajyagahe hariho abantu badahanurwa wabagira inama ibyo mukabipfa bumva ko nta muntu barusha ubwenge abo bose ni kimwe n'uwo bajyagahe mwese muratumiwe urubyiruko hamwe n'abakuru dukore neza nk'abajya mu ijuru ejo bundi tutazaba nk'uwo bajyagahe muramenye mutazaba